Agenda ashinga ibintu byose bigengwa n'iki? Ibintu byose bigengwa n'imbaraga imwe ya kamere. Kubera iki se? Ubuzima ntibwagenda neza mu gihe butari mu njyana imwe na kamere. Harya ngo nkore iki? Ihutire kumva, utinde kuvuga. Harya ngo umwana numugira inama akabyanga, ngo uzabigenze ute? Umwana numugira inama ukabona avuna ibiti mu matwi, ujye ugenda witurize. Kubera iki se? Izo nama umuha, nawe namara kubyara nizo azakoresha arera abana be. None se umuntu wese ubyaye ahita abigenza ate? Umuntu wese ubyaye ngo ahita yubaha ababyeyi be. Umwana aba yarananiranye, ariko nawe ngo iyo abyaye akabona imvune zo kurera, ahita asubira inyuma akajya ashyira impano ababyeyi b'ubudasiba, ahita abona ukuntu bagowe. None nkore iki? Koresha umutimanama wawe niba udashaka ubuzima bugukomeretsa umutima. Muri make, jya wumva umutimanama wawe. Harya ngo iyo wicecekeye ubasha iki? Iyo wicecekeye nibwo ubasha gusobanukirwa ubuswa bw'abakugaragiye. Guys, mwibutsa gukora subscribe, ubundi tugakomeza. Biratangaje uburyo ukomeye wese ahita ashaka kugira abantu abacakara be. None se dashi, igeno rimeze ngiki? Igeno ni nk'umunyururu utagira iherezo. Igeno niba rinabaho rijyana n'umurongo isi iri kugenderaho. Muri make, ugomba kugira igeno koko, ukagira umuhamagaro wawe, ariko rimwe na rimwe ukiga no kujyana n'isi. Ibyo wubatse iyo utajyanye n'igihe, igihe kibisenya ntacyo cyitayeho. Harya ngo byaba byiza habaye iki? Byaba byiza kunyerera ikirenge aho kunyerera ururimi. None se dashi, habaho umunsi mubi? Nta munsi mubi ubaho, biterwa n'uruhande uwureberamo. Ariko umunsi mwiza wubaho? Nta munsi mwiza ubaho, biterwa n'uruhande uwureberamo. Harya ngo amaso yawe nuhora uyahanze izuba, ngo bizagenda bite? Amaso yawe nuhora uyahanze izuba, igicucucucu cyawe kizahora kiri inyuma yawe. Amaso nuhora uyahanze urumuri, umwijima uzahora inyuma yawe. Amaso nuhora uyahanze urukundo, urwango ruzahora inyuma. Nuhora uyahanze ku byiza, ibibi bizahora inyuma. Nuhora uyahanze ku byishimo, umubabaro uzahora inyuma. None se dashi, abantu babaswa ni abana? Abantu babaswa ni ba bandi batekereza ko nta kintu gishobora gukorwa neza atari bo babigizemo uruhare. None se dashi, kubaka icyizere biba bimeze bite? Kubaka icyizere birakomera cyane, ariko kugitakaza bikoroha. Kubera iki se? Icyizere wubatse mu muntu imyaka 10, ushobora kugitakaza umunsi umwe gusa. None se imibereho myiza isaba iki? Imibereho myiza isaba guha agaciro twa tuntu duto duto. None se dashi, nimba abana bawe bakwigiraho, uri umubyeyi bwoko ki? Niba abana bawe bakwigiraho, uri umubyeyi w'indashyikirwa kuri iyi si. None se ni iki cyasobanura ubuzima bwiza? Ibyishimo nicyo gisobanuro cy'ubuzima bwiza. Harya ngo abagore bameze nk'iki? Abagore bameze nk'amajyani. Kubera iki se? Ntibajya bamenya imbaraga zabo nyazo kugeza igihe bagereye mu mazi ashyushye. Harya ngo dukeneye kwiga iki? Kimwe n'abahinzi, dukeneye kwiga ko tudashobora kubiba no gusarura umunsi umwe. Jya ubaho rero nk'umuhinzi aho kubaho nk'umuhigi. Umuhigi aba ashaka iby'ako kanya, umuhinzi arabiba agategereza isarura. Mu buzima rero, kora nk'umuhinzi aho gukora nk'umuhigi. Harya ngo ibintu byiza bibana bite? Ibyiza byose birakundirana, ibyiza bijya mu bindi. Iyo uri mwiza, ibintu byiza biragukunda bikagusanga. None nkora iki? Nubwo ibihe byashize bidashobora guhinduka, zirikana ko ejo hazaza hakiri mu bubasha bwawe. Ntacyo wakora ngo uhindure ibyahise. Nta marira abaho yahindura ibyahise, nta yabaho yasa n'ibyangiritse, ariko ejo hazaza hari mu bubasha bwawe. Ngo? Hitamo akazi ukunda. Ntuzigera ukora n'umunsi n'umwe mu buzima bwawe, ntabwo uzigera wumva imvune. Kore subscribe, tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.